Kubireleasinga rero, kugira ngo bize kukorohera, uratangira ufunguye byibura gake, percentage nkeya, ku buryo utayumva cyane hano, ku buryo nujya kwa adjustinga uragenda gakeya. Niyo mpamvu ntabwo irakora neza, ariko hano Biracyari hari bishya. Gute uraadjustinga gakeya, ntabwo wongera gufungura ngo bite bityo. Hano naho urabanza adjustinga gake cyane, ariko urahera uratangira za process zisanzwe. Jya urebesha hasi utitwika nawe ubwawe. No si ngombwa ko ukozaho gutya, shyiraho n'ikiganza imbere gutyo, urabyumva ko gaze yasohoka. Gake. Ugire gake cyane, ku buryo wowe icyo urakora ari adjustment. Ufunguye ataraba. Ya, ntabwo ari ngombwa, reka akore ibintu bye. Buri wese arakora ibintu byiwe. Ehe, gake kaza kugufasha kwa adjustinga flame. Aha murabibonye, buretse murabibonye ko ubu ni ukuvuga ngo we ibi bintu yakoze bafunguye hari harimo iki? Hari harimo ogisijene nkeya. Niyo mpamvu muhise mubona ko aka kayina kona kaje gafite indi forme. Uko noneho agiye kwa adjustinga, urajya ubireberamo hano, biragenda bigira ute? Gahinduka, gahinduka. Kandi uburyo kagabanyuka muri thickness, uburyo tukabonamo kagabanyutsemo imbere, nizo ngano z'iki zongera ubushyuhe bugira ute? Butwika. Araadjustinga ageze ute? Akoresheje ogisijene. Yes, nta kibazo. Ushyiraho iki? Ushyiraho icyuma ukabyumva, ongera wadjustinge gake. Ubwo icyo twita kongera ni donc ntago aba ari byiswe ngo ni ukongera, ahubwo ni ukongera imbaraga z'umuriro utwika. Murabibona no ubwo ibaye nyinshi, nka komeza ku buryo icyuma noneho gishonga. Muri kubibona noneho ko imbaraga ziyongeye. Kuvuga ngo uko yaadjustinga, imbaraga zitwika ziragira ite? Ziriyongera. Aka kayina kona kagahindura shape. Ngaho ziri, murabibona ko biriya ari iki? Biriya ni byo dushaka. Zimya. Twavuze ko iyo akazi karangiye bagenzi babikorote. Jyayo kaboyi. Byose urafunga ku buryo wumva ko nta gaze yindi Uretse kaboyi isohoka. agiye n'uri. Twebwe turabadehenga. Genda vati. Uri si wavuyeho wowe nawe? Bariya ntabwo bagiye uri, okay, ntabwo bo bagiye. Ibyo bintu ntabwo Kaboyi bashyiramo abaye imbaraga, umucayina. bashyiramo ubwenge. Abaye umucayina. Yarakunaniye, yafungutse. Abaye umucayina. Uretse Warashya mugabo. Reba gutya. Warashya. Muve mu nzira. Mare atizana ya cutting tuyibereka, kuyibereka gusa agahita ayibereka. Buriya kubera iki bimeze kuriya? Buretse gato, kubera iki bimeze kuriya? Acetylene niyo yonyine, birasa nkaho ari acetylene yonyine irimo hariya hatwika. Uretse hari ahatwika buriya, oya. Ahubwo harasaba ko dukora bihita biruta acetylene, bihita bizima. Aha uretse aba bo ni ukuvuga ngo ubu baratwibye. Bahise bagera kuri final product. Urumva bageze kuri final product yo gukoreshwa. Gucana se? Kubera icyo bitaka. Inyundo zo murazikoresha ni ukugira ngo ahari ushobora Ucana ari uko wafunguye, iyo ushyizeho ugacana biraturika. Sibyo, kuko ubundi ni ugushyushya gusa, ariko bamenye. Rekeraho.